Ndagusuje kandi nguha ikaze nanone hano kuri channel 250 kandi nizere kumeze neza cyane ahantu hose uratandukanye nitwa Anik Uwingabiye nizere kwa subscribe ariko nawe niba ubwa mbere ubonye channel 250 ukore subscribe kugira ngo uzajye ubona byinshi bitandukanye ku myidagaduro gusa so mu bintu biri gutrending mu myidagaduro kugeza aka kanya niba ari izina rimaze iminsi rivugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda ni izina Jolie Miss Jolie umunyarwanda kazawe Miss Rwanda 2016 akanaguma kuri spotlight agakomeza kugaragara mu bikorwa bigiye bitandukanye ni na Vice President wa Miss East Africa nimba nibuka neza nyine ni umukobwa ukomeje gukora bitandukanye na Miss twagiye tubona bagiye batambuka usanga babaye Miss Rwanda bakagenda bagahera uyu munyarwanda kazi rero yongiye kugaruka cyangwa se kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko nka Twitter aho kuva ubwo nakoraga inkuru yarakiri gutrending bitewe n'uburyo mu minsi yashize murabizi yuko ku mbuga nkoranyambaga hamaze iminsi hamamazwa ikiruri kijyanye n'isabukuru y'umuhungu wa M7 n'umugabo witwa Lieutenant General Muhozi Kenerugaba yitegura kuzuza imyaka 48 muri icyo kiruri ubundi mbere nimba mbyibuka neza postinga yari tweet ya postinze avuga yuko umuntu wese muri East Africa atumiwe cyangwa se n'undi muntu wese uzabasha kugera muri Uganda atumiwe ibyo kurya n'ubuntu ibintu byose n'ubuntu cyagoze nyine uzitegera utazumva bavuga ngo uzagenda ugategereza kwa gwatiga ugategereza ugaheba uzitegera yarabivuze ariko nubwo yavuze ko nguko no kurundi ruhande hari nabandi bantu bagiye batumirwa ku giti cyabo hari Masamba doyutse kubona avuga yuko ngo uyu nyine General Muhozi avuga yuko azarimba mu mukiro cy'isabukuru yiwe hari nabandi benshi yakomeje kugaragaza kuri Twitter avuga yuko yabatumiye mu kirori cyo kwiziza isabukuru y'amavuka giye kuzabayuza imyaka 48 muntu rero bari baravuzwe kuba batumiwe muri isabukuru harimo na Miss Jolie ariko nubwo abantu benshi babifashe nkaho Miss Jolie nyine ngo uyu General Kendogaba yavuze ko Miss Jolie amutumiye ku rundi ruhande ari nacyo kimwe mu bintu biri gutuma abantu benshi bavuga bati uyu munyarwanda kazi arashaka gukomeza ku muri headlines arashaka gukomeza gutwika nubu Joki General Muhozi yanditse ubutumwa nusoma ubutumwa bwa Muhozi uburyo yabwanditse we yavuze yuko ngo Miss Jolie Mutetet yari beki ni Jolie Mutesi wabaye Miss Rwanda ishuti ye ya kera ngo azabari muri birthday party ye ngo bazagenda ibihe byiza nuko nko Muhozi yatanze ubutumwa kuri Twitter uramutse uri umuntu ugendeye ku butumwa bwa Muhozi it's like uburyo yabivuze ntago ruko yari invitation yahaye Jolie ntabwo yaravuze ngo hey Jolie ndagutumiye muri birthday yanjye no yabwiraga abamukurikira n'abandi bose Afrika yose you know n'umuhungu wa Perezida why not tutamukurikira n'isi yose inamwita yo by the way nuko wavuga ni nkaho yabwiraga abantu bose rubanda ati Miss Jolie yemeye kuza muri birthday yanjye yavuze ngo she will be there ugiye natwe tunajya gukuratikana kazaba hari mu kitaramo runaka ntabwo bagakora atabyemeye ni nayo mpamvu abantu benshi bavuga bati ibi bintu Muhozi yavuze bwa mbere nono jura akaba yagarutse akavuga yuko atazaba hari bisa nkaho wagira ngo uyu munyarwanda agazashaka gutwika njyewe I think maybe Kaine Lugaba yanditse nabi maybe wenda sanga yari ibeshye mu kwandika avuga ati ntumiye Jolie se ariko narone ukurikije text yanditse tweet ye yanditse ni nkaho yabwiraga abantu yuko Jolie azaba ahari ariko ku rundi ruhande bitunguranye Miss Jolie arazarandika ati unyihanganire rwose ntabwo nzaba mari muri birthday party yawe ati gusa byari kunshimisha namwita rwose brother nk'umuntu nyine w'inshuti ye birashoboka ko inshuti ya hafi ariko uyu munsi ati sinzabasha kuba mpari naho ubutaha mwifurije kuzaba kuzaramanye no nyine anamwifuriza nyine isabukuru nziza y'amavuko ubutumwa Jolie yatanze we ya counseling invitation ya General Muhozi mu buryo nka wagira ngo ya counseling kuba yarabaye invited ni mugiye Muhozi we yabyanditse ari nkaho wagira ngo biri confirmed aka kantu reka rimo hagati aho ngaho niko kari gutumesha bavuga bati niba Muhozi wenda ataribeshye Miss Joy yaba yashatse kuguma muri headlines ukomeza kuvugwa by the way butumwa bwo cyangwa se comments ziri kuri no tweet ya Miss Joy bwo ni bwinshi cyane nabuze mbona amwe bavuga bati why not tamwanike inbox ko ari umuntu ukomeye umunyakibe why not tumwandikira inbox waje kubyandikira no kuri Twitter ku Karubanda abandi bati why not we satanditse inbox in the first place wana ko tuzi inbox zabi zibiberamo wasanga barabyandikiranye ariko nyine igihe ari cyo nuko kumvisha umunyarwanda cyangwa se abantu benshi bakoresha Twitter by the impamvu z'umunyarwanda nuko benshi banditse mu Kinyarwanda amazina ari mu Kinyarwanda kuri Twitter kubumvisha yuko Jolie adashaka gukomeza kuvugwa iraza kugorana it's like nago babyumva
nkuko nabikubwiye Muhozi uyavuze yuko Judy azaba hari, she will be there, like ntabwo I'm inviting her, ntabwo ari kumwinviting, it's like byabaye confirmed ko Miss Jody azaba hari. Ariko ku rundi ruhande umunyarwanda akaza ati no, rero Jody yakomeje kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'uko ngo yakatiye cyangwa se yanze kugera muri birthday y'umuhungu wa Perezida umujenerali. You get byabaye joke ikomeye cyane kuri Twitter hari, ariko nanone nyine benshi ariko bakomeje kumushinja kuba ashaka gukomeza kwitwikira, akomeza kuvugwa, akomeza gutrendinga kugeza igihe ntazi. Hari uwitwa Envoy wagize ati he's trying to seduce you and make you his wife, and remember he's running for president 2024 campaign, you could become first lady at 29, think about it Miss Jody, and you cannot miss out such party, I know you are a big fan of headlines. Uyu nguyu yashatse kuvuga ati wasanga nyine umutipe ashaka, you know, ubuse seduce mukinyarwanda kiza ni gute. Ariko nyine nka yavuze tuwasanga uyu General Muhozi ashaka nyine kukuyegereza gake gakeya, ashaka kuza kugira umugore ati kuko urabizi 2024 azaba ari mariya amaza kwa Perezida wa Uganda, ati wabona ubaye Miss First Lady ku myaka 29, ati bitekerezeho, atari ko nanone ndabizi yuko uta missinga cyangwa se utabura muri iki kirori, atahubwo ushobora kuba cyangwa se ukunda kubukunda kuvugwa, uri fan of headlines, uhora trending. Niyo uyu nguni ni cyashatse kuvuga, ni nka yashatse kuvuga ati Mizuri kuba yanze kujya muri birthday General Muhozi, arashaka gukomeza kuvugwa, gukomeza gutinwaho. Mizuri yanze kujya muri birthday y'umuntu ukomeye, umujenerali, umuhungu wa Perezida, and byanabaye ibyo ngibyo, ariko ntabwo tuzi impamvu Mizuri yabyanze, reka ntabwo azaboneka. Niko yavuze by the way, wari tujye gutekereza umuntu kandi yavuze ko yuko atazaba ahari. Hari witwa Felix Uwimana wagize ati dear Jody, despite that I'm a fan, putting myself in the shoes of General, this is a kind of humiliation, for his due respect you could have DM him. Felix wati nikize mu mwanya wa General, ndumva ibi ngibi bisa nkaho ari ukumwandagaza, ari ukumutesha agaciro, ati wari kumwandikira inbox ukamuhakana inbox, ariko nyine maybe wa mugandi se nkuwavuze ati niba kaini rugaba General ataramwandikiye inbox, why not wajya kumwandikira inbox. Cyane ko uburyo kizi tweet zabo zimeze, it's like ni ibintu bitari byumvikanye, kuko Muhozi uburyo yabyanditse ni nkaho Jody yari yemeye kujya muri party, Jody uburyo nawe yabihakanye nkaho nyine atazaboneka, ari nkaho wagira ngo nibwo kibona invitation, ari nkaho wagira ngo nibwo kibibona, ari nkaho wagira amakuru mashyashya, ariko byose nyine we don't know na ama scenes. Maybe ushobora gutekereza ko kuko Jory yabikoze kugira ngo akomeze avugwe, ariko wari nuta nafata side yuko nyine atazabonekaze. Hari abantu bazi mbona ngo azagiye mu bana bungwa, azagiye n'abandi bagabo. Honey, sometimes abafana tugira gukabya gukabije ko kumva ko we own our celebrities dukunda, ukumva yuko umustari wa ukunda agomba kuguha details zose, agomba kukubwira igihe azakora ubukwe, agomba kwereka umugore, agomba kubyara, you know. Kandi ku rundi ruhande umuntu afite ubundi buzima bwe, maybe Jory afite akandi kazi, afite ibintu byinshi cyane agiye gukora, why not? Gusa nyine none izi text cyangwa se izi tweet uzigereranyije urebye ubona ko habayemo nka miscommunications, I don't know, bitewe n'uburyo umwe yavuze nkaho byemerewe, undi akavuga nka yahakanye invitation, ni mu gihe bitanagaraga nka ari invitation, ari ibintu byari byemewe. Ibiro byatumye Jory yongera gukomeza kuvuga, ariko tuvuga kuwa Miss Rwanda, kuwa koga bamwe Miss Bache muri Miss Rwanda bakanatsinda. Hari Megan ku munsi w'ejo byavugaga yuko nibwo byatangiye kujya hanze, bivugwa yuko ngo yavuye muri Rwanda Inspiration Backup bategura Miss Rwanda, akareka ko umuvugizi wayo, bamwe bati buriya nawe abonye ruswa zivugamo, ati buriya nawe ari ukuntu yabonye kwirije ngo ritagenda neza. Hani nawe uhari, niba rushonga abantu benshi bashinja ruswa ntabwo baragaragaza ibimenyetso, it just sometimes amarangamutima ashobora kuganza ukavuga amagambo atari meza birumvikana, ariko no kurundi ruhande nta wamenye gusa kugeza ubu ayizo ruswa abashinja mwazibonye he. Miss Megan mu makuru uzimo na kunyarwanda bitandukanye n'ibyo besha bashye bavuga ku munsi wejo batibura nawe yabonye ko atabivamo abivamo aragenda, ntabwo ari kuba FM Miss Rwanda ngo abone ngo cyakora. Inyarwanda naho zimo navuga ko makuru bafite yize wari kuri mukobwa yabonye akazi mu ruganda rwa sima arirwo Prime Cement rero mu karere ka Musanze majyaruguru y'u Rwanda, ubwo nyine yabonye inshingano yabonye andi amafaranga atubutse, niho yagiye twe kuvuga tuti buriya ruswa zatumye avamo.
ariko nyine na ntago byabura ntago kabura embade mu ndi ngo training ari ku ubu waryo bara nibikira abanyano bishwa koza anniversary one yeah shadi bya koza anniversary papa cyangwa koza birthday nawe abandi bose ari oya ntabwo ari abasari benshi ahubwo nabandi bantu benshi zina bakoze birthday niba nawe warapfutse uyu munsi happy birthday to you ibaze kunangiye kwera abantu benshi nabonye iwanje nzi bakoze birthday numvaga nawe ari abasari ariko mu basari nabonye ni shadibu na papa cyangwa sinibuka nundi ariko nari niba waravutse munsi happy birthday and remember to subscribe kuri channel 215 nitwa anik uingabiye and that is what's trending right now